Yesu nambo ya kwanga Nuguru munya vya Niwe shuti hebuje Nazanga kukwajira Imana ya tatesu Kujira ngoto chugube Nugo wa muhe mukie Nazanga kukwajira Nugu jumu gaisha Nazapirenga giza Niwenzira numucho Mraho vene data Mese abadukiri kiranye turabashuje kandi twishimiye kubana namwe muri uyu mwanya mwiza Imana iduhaye wo kuba tugiye kwigana ijambo ry'Imana mureke nabo tuwushimira Imana ngo ihabwe icyubahiro. Rero mbere y'uko dukomeza ibindi reka tubanze twicishe bugufi maze dusenge dutangire twige ijambo ry'Imana. Data mwiza udukunda tugutambiye ishimwe ubuntu n'ubugiraneza ukomeza kutugaragariza watwongereye kurama twahaye umwanya mwiza wo kwiga ijambo ryawe twebwe tugusabye kugira ngo tube bugufiya ni twebwe bagiye kurivuga n'abaryumva twese duhe gusangira ibyiza birimo bizaduheshe amaherezo meza kandi bizaduhe kuba ingirakamaro mu isi ibyo tubisabye mu izina rya Yesu. Reka noneho twigane ijambo ry'Imana muri aya masaha kugira ngo abantu twese twunguke. Tugiye kwigana ijambo ritubwira yuko akamaro k'ivugurura n'ubugorozi. Mu ivugurura n'ubugorozi birashoboka ko wenda benshi baba babyumvise bwa mbere abandi bakaba basanzwe babyumva ariko harimo umumaro ukomeye dushaka kugira ngo tuganireho kuko bifite agaciro kenshi cyane ndetse kanakomeye abantu benshi batwifuza ko basobanukirwa nabyo kuko abantu batabimenye muri iyi si ari abasenga baba bari gusa nk'aho bari gukora ibyo batazi badasobanukiwe ariko mu ijambo ry'Imana tugiye gusoma atugaragarizamo ibyo bintu ko ari bibiri ivugurura ndetse n'ubugorozi. Turabanza twibaze ikibazo kitubaza ngo ivugurura n'ubugorozi ubugorozi rekaba ari bwo duheraho niturangiza turagera ku ivugurura kuko nibwo byaba bigiye neza. Turibaza icyo ubugorozi niki. Nitumara gusoma ubugorozi icyo ari cyo turaza no kureba ibishobora kuba byagororwa noneho turaza no kugera no kwivugurura ndetse n'umumaro waryo. Ubwo nizo ngingo ko ari ebyiri tugiye kuganiraho ariko tuzisobanuye muri aya magambo akurikira. Muri Bibiliya mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya Yeremiya yanditse amagambo akomeye kandi nshaka ko twese twaganiraho aranditse ngo igice cyaho cya gatandatu cya karindwi umurongo waho wa gatatu handitsemo amagambo akomeye
ariko reka mpere ku murongo waho wa mbere haranditse ngo ijambo ryaje kuri Yeremiya rivuye ku Uwiteka riti hagarara mu irembo ry'inzu y'Uwiteka uharangurire iri jambo uti nimwumve ijambo ry'Uwiteka ab'i Buyuda mwese abanyura muri iri rembo bajya gusenga Uwiteka Imana yagambiriye ko umuntu wese ujya gusenga Imana itumye umuhanuzi Yeremiya igambira ko ijambo yarigambiriye gutanga Yeremiya ajya mu irembo kuko abantu bose ariho bagombaga kunyura kugira ngo umuntu wese ahatambuke yinjire ajye gusenga Imana ariko yamaze kuryumva ibyo byari bivuze Uwiteka yasanzwe afitanye ikibazo n'abantu bituma yumva byaba byiza ari uko umuhanuzi ahagaze mu irembo kugira ngo buri wese abashe kujya kuryumva Uwiteka nyiringabo Imana ya Isirayeli ku murongo wa gatatu iravuga itya iti nimugorore inzira zanyu n'ingeso zanyu nanjye nzabaha gutura aha hantu wenda kuri uyu murongo mwumvise ko havuzwemo ijambo ubugorozi niryo twari tugambiriye kugira ngo abantu bamenye ko ubugorozi bwanditswe muri Bibiliya ntabwo ari ubuhimbwe ahubwo bisanzwe byari byanditswemo mu ijambo ry'Imana turaza gukurikirana amasomo atandukanye ndetse muri iki gitabo n'ubundi cya Yeremiya umurongo reka dukomeze kuri wa murongo wa gatanu niyo hambutse ngo ndakomeza n'uwa kane ntimukiringira amagambo y'ibinyoma ngo muvuge muti urusengero rw'Uwiteka urusengero rw'Uwiteka urusengero rw'Uwiteka nguru kuko nimugorora rwose inzira zanyu n'ingeso zanyu mugasohoza imanza zitabera z'umuntu n'umuturanyi we ntimubonerane umushyitsi n'imfubyi n'umupfakazi ntimuvushiriza amaraso atariho urubanza hano ntimukurikire izindi mana zitabateza amakuba nibwo nzabaha gutura aha hantu igihugu nahayeho ba sogokuruza ahereye kera ukageza iteka ryose icyo tugambiriye muri uyu murongo ni uko bagaragajemo yuko n'ubundi ari mu murongo wa gatanu haratubwiye ngo nimugorora rwose inzira zanyu n'ingeso zanyu nibwo tuzagira amahirwe yo gutura aho Imana yaduteguriye naho abantu baramutse batahagoroye cyangwa se mu by'ukuri ntabwo baba banyuze ubwo ijambo bugorozi turaza gusoma mu gitabo nanone cyitwa ibyaduka byo mu minsi y'imperuka kugira ngo ingingo ya mbere tumenye icyo ubugorozi busobanuye ubugorozi turasoma paje ijana na mirongo icyenda na kabiri haranditse ngo ivugurura n'ubugorozi bigomba kubaho biyobowe n'umwuka wera ivugurura n'ubugorozi ni ibintu bibiri bitandukanye ubwo kubera ko turi ku bugorozi ndasimbuka hagati ubugorozi bwo busobanura kongera gusubizaho gahunda icyo ni kimwe busobanuye nanone ihinduka ryo mu bitekerezo busobanuye nanone ihinduka ryo mu nyigisho busobanuye nanone ihinduka ry'akamenyero n'ibikorwa ni ibintu icyo ubugorozi busobanuye nubwo bisobanuye kongera gusubizaho gahunda ihinduka ryo mu bitekerezo no mu nyigisho gahunda abantu bishiriyeho igomba guhinduka ubugorozi bukangera bagasubizaho gahunda
yari isanzwe ihari igahunda y'ijambo ry'Imana iby'ijambo ry'Imana ritegeka ihinduka ryo mu bitekerezo no mu nyigisho ibwo nibwo bugorozi icyo babuziye no kugira ngo buhindure iby'abantu bashyizemo inyigisho zitari nzima niyo mpamvu bigomba gukosorwa cyangwa se bigahindurwa bikagororwa n'akamenyero n'ibikorwa iryo niryo bavuze ngo ni ubugorozi ubugorozi nanone ntibuzera imbuto nziza zo gukiranuka butomatanye neza n'ivugurura ry'iby'umwuka ivugurura n'ubugorozi byombi bifite uruhare rwabyo bigomba gusohoza ariko bigomba kugenda byomatanye muri uwo murimo ubwo ni ukuvuga ngo ni ibintu bibiri bitatandukana kimwe nticyagira umusaruro ikindi kitakibanjirije kubera ko dutangiriye ku bugorozi iyo ubugorozi bumaze kuboneka abantu bakaba bamaze kwerekwa yuko gahunda igomba gusubizwaho ibitekerezo bikaba bigomba guhinduka n'inyigisho abantu bashyizeho nazo zikaba zigomba guhinduka zikagendera uko ijambo ry'Imana bivuze nanone ibyo ntibyaba bihagije byonyine n'ibikorwa by'abantu bigahinduka ngo ariko ibyo nubwo byakorwa ubugorozi bukaba bukozwe ntibushobora kwera imbuto butafatanyije n'ivugurura kubera ko abahamagawe n'ubugorozi cyangwa se abantu bamaze kugorora haba hakenewe undi murimo witwa ivugururwa cyangwa mu yindi mvugo ariho bavuze ngo mugorore ingeso zanyu ubwo mu yandi magambo ingeso zacu dusabwa kugorora niryo vugurura niyo mpamvu iryo tumaze gusoma ubugorozi icyo ari cyo noneho ibigomba kugororwa nabyo tugomba kubanza kubimenya noneho tukaba tuzi ko ubugorozi iyo bubayeho akaba ari ukugorora ibyagiye gusubizaho gahunda gusubizaho kugorora iby'inyigisho ihinduka mu nyigisho ndetse mu bitekerezo hakabaho guhinduka no mu bikorwa iryo nibwo bugorozi turasoma nanone andi magambo mu ijambo ry'Imana atwereka ko n'ubundi ubugorozi bukenewe kandi ko ari ingenzi muri iki gitabo nanone umugambi cyangwa se umumaro iki ubugorozi buba bugendereye muri iki gitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka harimo amagambo page 51 harimo amagambo ari kuvuga ngo ibyo nemereje imene ya polisi narabihamirijwe ku birebana n'ubugorozi bugomba gukorerwa amatorero ubugorozi bugomba gukorwa kugira ngo bube umuti w'intege nke umuti w'intege nke n'ubuhumyi mu by'umwuka bikomeje gufata ubwoko bwari bwarahawe amahirwe n'imigisha ndetse n'imyanya y'agaciro abagize ubwo bwoko bari barasohotse ari abagorozi bavuye mu madini y'imihango yari asanzweho ariko none ubu bari gukora nk'ibyo ayo madini yakoze tutarenze aha ni uko umugambi w'ubugorozi wabwo icyo rigendereye umumaro wabyo ni ukugira ngo ribe umuti ariko umuti ntiwabaho hatari indwara indwara ihari ubugorozi bugendereye kugorora ni intege nke n'ubuhumyi mu by'umwuka ni intege nke n'ubuhumyi mu by'umwuka intege nke mu by'umwuka ubuhumyi mu by'umwuka bikomeje gufata ubwoko bwari bwarahawe amahirwe n'imigisha ndetse n'imyanya y'agaciro kuko abagize ubwo bwoko bari barasohotse ari abagorozi ariko barimo barakora nk'ibyo ayandi madini yavuyemo bakoze ibyo nibyo batubwiye ngo ubugorozi burakenewe ariko ari umuti ubwo rero ari umuti birumvikana ko twaba tugize amahirwe ubwo buje kutugira ngo buvure
uyu igisubizo cy'integenke zo mu by'umwuka ndetse n'ubuhumyi bukomeje gufata ubwoko bwari bwarahawe amahirwe ndetse bwaratoranijwe. Noneho ku ijambo ry'Imana twamaze gusoma ryamaze kutubwira ngo nimugorora ingeso zanyu n'inzira zanyu nibwo nzabaha gutura aha hantu nabatoranyirije, kugira ngo tuzabe aho Imana yaduteguriye. Bidusabwa imirimo ibiri ariyo tuvuze yuko ari ubugorozi. Ubugorozi icyo bugambiriye cyangwa se intego yabwo mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye baranditse amagambo, ubugorozi ni ukongera kugarura abantu ku ijambo ry'Imana. Kuri Bibiliya icyo ubugorozi bugambiriye n'icyo abagorozi bose bagambiriye cyangwa bagiye gukora kwari ukugira ngo bagarure abantu ku ijambo ry'Imana. Kubera ko abantu bagiye bashyiraho ibitaboneka mu ijambo ry'Imana bikaba biri mu myizerere y'abantu benshi, bitumye ubugorozi buba ngombwa ngo bubeho, kuko igihe cyose haba na kera bwagiye bubaho ari uko abantu batandukanye n'uko Imana ishaka. Tugeze ku ngingo ya kabiri isobanuye icy'ubugorozi icyo ari cyo, yambi umugambi w'ubugorozi cyangwa se akamaro k'ubugorozi. Mu gitabo cyitwa mu gitabo cy'ijambo ry'Imana mu gitabo cya Nehemiya harimo amagambo arimo ariko asobanura ubugorozi icyo ari cyo n'umugambi wabo ndetse n'icyo Nehemiya yakoze nk'umugorozi. Ubwo turaza kubisoma mu gitabo kandi bize kudufasha. Muri iki gitabo cyitwa Abakurambere Abami n'Abahanuzi turasomamo ibintu byabayeho mu gihe cya mbere kugira ngo tubyumve, kandi nabwo biradufasha kugira ngo tugere kuri iyi ngingo tureba ibigororwa ibyo ari byo. Mu cyigisho cya 57 ni icyigisho kivuga ngo umurimo w'ubugorozi. Banditse yuko mu gihe Nehemiya yari agarutse mu Buperesi, igihe yarasubiye mu Buperesi atakiri mu Isirayeli, umwanzi ariwe Satani yinjiriye ubwoko bw'Imana maze ishyanga ryose ararihindanya cyangwa se araryonona. Icyo Satani yakoze igihe Nehemiya yari adahari na Ezira kuko hejuru ho baravuze ngo ubwo Nehemiya na Ezira bari bakiri mu Isirayeli, baravuze ngo amubare mwinshi w'abizera wahindukiriye Imana ariko batagihari, umwanzi yinjiriye ubwoko bw'Imana maze arabwonona yangonona ishyanga ryose. Ntabwo Satani yabinjijemo ibigirwamana, ntabwo ibigirwamana byageze mu Isirayeli gusa byakandagijemo ibirenge byabyo, ahubwo n'urusengero rwabyo na Yerusalemu ubwayo yarandujwe ndetse n'urusengero ubwabwo rurandura. Ubwo icya mbere cyakozwe mu gihe Nehemiya na Ezidira batari bakiri mu Isirayeli basubiye i Buperesi, Nehemiya asubiye muri Buperesi, ni uko Satani yagiye mu bwoko bw'Imana abaho kuboneka ibigirwamana byongeye kugaruka mu Isirayeli. Igihe bari biyunze n'ubwoko
bw'abanyamahanga umutambyi Eliyakibu niwe wabaye umubyeyi wa Tobiya, ariko Tobiya akaba yari umwanzi ruharwa w'Isirayeli. Uwo mushyikirano uriya mugabo Eliyakibu yagiranye na Tobiya ngo byatumye ibigirwa uwo mushyikirano yagiranye n'umupagani wagize ingaruka zikomeye zo gutuma Tobiya agira uruhare mu rusengero, bigera n'aho akoreshwa mu kubika icya cumi ndetse n'amaturo. Hepfo niho bavuze ngo ntabwo urusengero rwari rwandujwe gusa ngo ahubwo ndetse n'amaturo yakoreshejwe uburyo butandukanye n'uko yagombye gukoreshwa. Ubwo yateshejwe ku nshingano zabo akurwa mu gufasha abari bababaye, maze umwete n'umuhati abantu bari bafite wo gutanga icya cumi n'umutima ukunze noneho urabura, bakajya batanga icya cumi n'amaturo ariko nta mutima ukunze batari kubitangana ubushake, maze ikigega cyangwa se ikigega cy'inzu y'Imana gisigara kidafite umutungo uhagije, abaririmbyi ndetse n'abayobozi bo mu buturo bwera bo mu rusengero bakora imirimo yo mu rusengero baje guta inshingano, maze bigira kwishakira baje guta umurimo w'Imana bajya kwishakira akazi ahandi. Icyazanye noneho Nehemiya nk'umugorozi, Nehemi semi aratashe pour corriger ses habits. Nehemiya yagiye ku murimo kugira ngo akosore ibyo bibi byose, maze ahuza yongera guteranya abari barataye umurimo wo mu rusengero n'abari bararetse inshingano zabo ndetse n'abaririmbyi, yongera kugarurira icyizere ubwoko. Nanone undi musaruro kuba yo kuba yaraje ni uko ibigirwamana byaje kwirukanwa mu rusengero. Icya kabiri cyari cyarakozwe aho ngaho ni uko n'isabato nk'ikimenyetso gitandukanya Abisirayeli n'ubwoko bundi bw'ayandi mahanga nacyo cyari cyaramaze gusiribangwa, abantu ntabwo bari bakizi isabato yari igifite agaciro nk'ako yari isanzwe ifite. Ubwo nibimaze kuba kugera muri bitatu maze kuvuga byatumye umuhanuzi cyangwa se Nehemiya ahaguruka. Kuko iki isabato Nehemiya yaje kuvumbura yuko abacuruzi n'abapagani bazengurutse b'abaturanyi b'Abisirayeli bazaga i Yerusalemu maze bagahura n'Abayuda mu bucuruzi bwabo bakoranaga, nta n'umwe washoboye guhagarara ku mahame yabo. Benshi ntabwo bashoboye guhagarara ku mahame yabo ariko abandi bakeya bashoboye guhagarara, bemera guhagararira hamwe baritamba,
ariko mu gihe umugabane munini cyane ba bifatanyije n'abapagani bihatira no ku n'imitima nama yabo kuyicecekesha. Umubare munini cyane wicaga isabato muri icyo gihe kubera ko bajyaga baza bakahacururiza bakanahakorera ubuvunjayi cyangwa se ubucuruzi bw'amafaranga ko agenda bayahindura bagurana imitungo. Ikindi cyari cyarakozwe cyatumye Nehemiya ahaguruka muri gihe cye ngo ni uko n'abantu bihuzaga Abisirayeli bari batangiye kujya bashingiranwa n'abapagani. Umushyikirano wabo wo gushingiranwa watumye Abisirayeli barushaho kujya kure yo kubana n'Imana. Noneho Nehemiya amaze kubona ibyo byose bimaze kuba, yaje gukora iki? Ku page tugiye gusoma aranditse ngo abenshi mu bari baramaze kurongora cyangwa se gushyiraho ibigirwamana byabo aribyo bakurikiye byatumye bari barihuje n'abasamariya, maze muri icyo gihe bagabana n'ubutunzi. Mu gihe bari bashaka kugira ngo bakomeze ubwo mubano, abasamariya bashatse kugira ngo bahatire mu kwizera kwabo ndetse n'imigenzo ya Kiyuda, maze bashaka uburyo babagira bagendera ku migenzo yabo ya kera. Aho baravuze ngo noneho Nehemiya aza guterwa agahinda n'ibyo bibi byari byakozwe, ahaguruka agiye kubicyaha ngo afate umugambi wo guhagarara mu irembo, aravuga ngo abantu bajye bakinga amarembo kugeza isabato irangiye. Ariko umuntu wese utagombaga kubahiriza iryo tegeko yagombaga gukurwa mu Bisirayeli. Ariko ibyo ntago byabateye kugira ngo bashobore guhinduka neza. Yeremiya yahagurutse nk'umugarozi maze acyaha ibyo bibi. Baranditse muri iki gitabo ngo mu bugorozi bwo muri iyi minsi hakenewe abagabo hakenewe abantu nk'aba Ezira na Nehemiya batazigera bemera gutsindishiriza ikibi, batazemera gusubira inyuma, ahubwo bazemera gusubira mu bijyanye no guhesha Imana icyubahiro, bazasohoza inshingano zabo ndetse batazemera kumva batangira inzitwazo ikibi. Ntago bazagitwikiriza umwenda w'urukundo upfuye, nta nubwo bazasobanukirwa yuko Imana itarobanura abantu ku butoni, kandi bazasobanukirwa yuko nubwo yuko Imana igomba kuzahana abantu cyangwa se Imana mu mbabazi zayo igaragariza benshi, ko Imana igaragariza imbabazi zayo abantu benshi, ariko iyo zititaweho ziza
Imana izaba hano. Kandi bazagira umwuka wa Kristo ariwo wa mwuka wo kwanga icyaha. Mu kuzuza inshingano zabo, Ezira na Nehemiya bagendeye imbere y'Imana bicishije bugufi, maze batura ibyaha byabo, batura n'ibyaha by'ubwoko, basaba imbabazi zabo, ndetse basaba n'imbabazi z'ibyaha byakozwe n'Abisirayeli. Bihanganye kandi bababaye, basenga bashavuye, biyemeje gukora uwo murimo. Ntabwo bari bashakamo icyubahiro, ahubwo cyo bakeneye ku bapagani, ahubwo biyemeje kuwukora. Ntabwo barwanyaga n'abapagani ku mugaragaro, ahubwo abanzi babo b'uruharwa baraba abagaragaza ko ari inshuti zabo zo mu ibanga. Ubwo inshuti zabo nizo zabarwanyaga kurusha abandi. Kuvuga ngo byumvikane bitya, Nehemiya amaze kuva mu Isirayeli agiye i Buperesi, hari ibintu byinjijwe. Twabonye yuko ibigirwamana byinjijwe mu Isirayeli, abantu ntibongera gusenga Imana yo mu ijuru, abantu ntibongera gusenga, bajya basenga ibigirwamana. Icyo ni icya mbere cyinjiyemo. Nanone urusengero rwarandujwe ku buryo abantu bagiye banukoreramo noneho n'ubucuruzi. Icya kabiri ni uko ndetse n'icya cumi n'amaturo byateshuwe ku murimo wabyo. Abakoraga mu buturo cyangwa se mu rusengero, ndetse n'abaririmbyi aribo batambyi n'abandi, icya cumi umurimo cyari washinzwe kwari ugira ngo gifashe abo batambyi batagiraga gakondo, kandi gifashe n'imfubyi n'impunzi batagiraga ibyo kurya, batari bafite n'imyambaro. Kirangije giteshejwe umurimo wacyo abari bashinzwe iyo mirimo, maze kubera ko hari hinjijwemo abapagani abandi ari bo bashinzwe icyo kigega, ngo umurimo uteshejwe ku nshingano, abari bafite inshingano barayihunga. Icya gatatu ni uko baje kwifatanya n'abanyamahanga bagashingiranwa nabo, kandi mu Isirayeli byari byarabujijwe yuko batazashingirwa n'umunyamahanga, kuko yabanduza akabahindura umutima ntibongere gukurikira Imana yo mu ijuru. Ubwo ibyo biri mu gitabo cya Nehemiya igice cya cumi na gatatu, icyo gice cyose. Ikindi kinjijwe ngo ni uko n'isabato yari iyera, imwe mu mategeko cumi y'Imana, nayo yateshejwe ku mwanzuro ku murongo wayo. Ubwo abantu batangira kwica isabato binyuze muri uko ku isabato babaga ari umunsi babonye wo gucuruzaho, bakahahurira n'abapagani, maze bakabera umunsi wo gucuruza. Ibyo umuntu w'Imana Nehemiya abyumvise agira agahinda mu mutima, arababara, ariko ahaguruka nk'umugorozi, aravuga ngo ibintu bigomba gusubira kuri gahunda. Inyigisho abantu bataye bigomba gusubiza mu mwanya wabyo, ibitari bigikoreshwa nk'uko byakoreshejwe nabyo bigakoreshwa. Ubwo rero yahagurutse nk'umugorozi, icya cumi n'amaturo cyongera gusubirwa ku mwanya wacyo, isabato arahaguruka arayirengera, kuko abantu bose yashyizeho abarinzi yuko nta muntu ugomba kwinjirana umutwaro mu rusengero ku munsi w'isabato. Noneho icyo nicyo cyari cyazanye Nehemiya, abari barashingiwe abapagani, yaba abayobozi yaba n'abandi, basabwa kugira ngo babirukane. Noneho abantu bongere batunganire Imana, bongere babeho, utaramwirukanaga bamukuraga mu Isirayeli bakamuca. Ubwo nibyo byazanye Nehemiya, niwo murimo w'ubugorozi nk'umugorozi wari ugiye kuwukora, ariko yari afite ibyo agiye kugorora. Baravuze ngo muri iki gihe cyacu ubugorozi, umurimo w'ubugorozi ugomba gukorwa n'abagabo bameze nka Ezira na Nehemiya, nabo bagomba kubona iby'Imana byarateshejwe umurongo, bagahaguruka, atari icyubahiro bakeneye, ahubwo bakeneye guhesha Imana icyubahiro, batazemera ko icyaha ngo bagitangira inzitwazo, ahubwo bagahaguruka bagicyaha,
mu izina ryacyo bakivuga bigatuma abantu bongera kumenya Imana nzima bakayikorera nk'uko Imana ishaka kuko akaga kabaho ni ugukora uko ushaka ariko ntukore uko Imana ishaka ubwo ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 12 umurongo wa 18 niwe wanditse ngo nicyo gituma ubwo twakira ubwami butabasha kunyeganyezwa duye gukomeza ubuntu bw'Imana kugira ngo tubone uko dukorere Imana nk'uko ishaka tuyubaha tuyitinya kuko Imana yacu ari umuri rukongoro ubwo twegera ubwami butabasha kunyeganyezwa dukwiriye gukomeza ubuntu bw'Imana kugira ngo tubone uko dukorere Imana nk'uko ishaka tuyubaha kandi tuyitinya ese twakwibaza mu gihe cya Nehemiya ibyagoretswe byari bihaze niyo mpamvu yamuhagurukije kugira ngo abashe kugorora abashe gutanga ijambo ry'Imana nk'uko biri ubu ni Nehemiya wahagurutse ndetse twumvise ko na Yeremiya nawe mu gihe cye ahagurutse abantu batangiye kugenda ukundi inzira batangiye kuzigoreka habonetse abahanuzi bahanuraga ibinyoma ariwe yabwiye mu gice cyaho cya 14 ndetse na 21 yuko hahagurutse abahanuzi bakajya bavuga ko beretswe kandi bakavuga ko beretswe mu izina beretswe n'Imana Imana irabanyomoza inyuriye muri Yeremiya ngo barahanuye ariko singe waberetse singe wabatumye bareretswe ariko singe waberetswe ahubwo ibyo bavuga ni amagambo bihimbiye n'iminwa yabo noneho ibyo nibyo byatumye Yeremiya ahagurukana baravuga ngo Imana ibonye ibyari bimaze kugorekwa mu Isirayeli nanone ituma Yeremiya guhaguruka agahagarara nk'umugorozi nawe akavuga iby'Abisirayeli ngo akareka akabivugira ku muryango w'irembo ku irembo ariko yavuze ngo mugorore inzira zanyu n'ingeso zanyu nibwo nanjye nzabaha gutura ahantu ibyo reka twimuke mu gihe cyacu ibigororwa ni ibihe ni ukuvuga ngo ibigororwa muri iminsi yacu nidukurikirana hariho ibyagiye bigorekwa mu ijambo ry'Imana turi buvugeho mu minota mikeya ariko dushaka kwihutana iyo ugiye kureba ijambo ry'Imana muri Matayo 15:9 haranditse ngo ubu bwoko bunshimisha iminwa kuko imitima yabo imbakure kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu ubwo ibyo abantu bigisha aba ari amategeko y'abantu ubwo rero umugambi w'ubugorozi ni ukongera gusubiza abantu ku ijambo ry'Imana abantu bakongera gutekereza bakareba uko Imana yategetse uko abantu bagomba gusenga bakareba ko niba babikora nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira muri magufiya ni uko ijambo ry'Imana ritubwira ko tugomba gusenga Imana dupfukamye tukayisenga dupfukamye umuntu wese ugiye gusenga Imana ku y'icyubahiro ubwo agomba gupfukama ubwo ni Yeremiya Yesaya 48:23 nanone hari n'ibindi byinshi ubwo isabato nayo nk'itegeko rya 4 igomba gusubiza mu mwanya wayo nanone abantu bakongera kayubahiriza kuko mu gitabo kitwa Evangelize 69 baranditse ngo ntahame ngo amakosa mwiyobokamana arushaho kugenda yiyongera uko bukeye n'uko bwije ngo kandi ntahame na rimwe rya Bibiliya Satani atagabyeho igitero ubwo iryo gusenga ni ihame iry'ubukwe ubwo nabwo ni ihame irya umubatizo ubwo nabwo ni ihame ifunguro ryera ubwo ni ihame icya 10 n'amaturo iryo ni ihame amategeko 10 y'Imana ayo ni amahame ubwo yateshuwe ku byateshuwe ku uko Imana yabitegetse ubwo tuzakomeza ko tuzagenda dukurikirana tuzakomeza kubisesengura ariko ibyo nibyo bigomba kugenda kumenya ko hari ibyagoretswe mu ijambo ry'Imana abantu bakongera kubisubiza noneho iyo ibyo bimaze ko abantu bamaze kugaruka ku ijambo ry'Imana abantu bakaba bamaze kongera guhabwa umurongo mwiza bakamenya yuko ibikwiriye uko basenga Imana uko bagendera mu by'Imana noneho haba hakenewe umurimo wundi wa kabiri ukomeye
bita ivugurura cyangwa se kugorora ingeso zayo. Ivugurura nkuko tumaze kurisoma cyangwa se tumaze kubivuga, reka nabyo tubivugeho mu minota dushaka kubyihutana. Muri cya gitabo twasomye cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka 192 harimo aya magambo ari kuvuga ngo, ndahera ku 190, ivugurura ryo kwera nyakuri muri twe ni ryo rikomeye kandi ryihutirwa cyane kuruta ibindi byose dukeneye. 191, kurishaka nibyo byari bikwiriye kuba umurimo wacu w'ibanze. Hagomba kubaho umwete udacogora kugira ngo duhabwe umugisha w'Uwiteka, atari uko Imana idashaka kuduha imigisha yayo. Epfo, ndababwira ko hakwiriye kubaho ivugurura ryuzuye hagati muri twe. Ndababwira yuko hakwiriye kubaho ivugurura ryuzuye hagati muri twe. Ivugurura ni uguhinduka mushya mu mibereho y'iby'umwuka. Ni kanguka ry'imbaraga z'intekerezo n'iz'umutima. Ni izuka ribatura umuntu akava mu rupfu rw'iby'umwuka. Ivugurura icyo rigambiriye ni ukugira ngo rigere mu muntu mu mutima w'umuntu, rihindure umuntu agire imibereho mishya y'iby'umwuka. Ubwo wari umutukanyi, wari umwanzi, wari umubeshi, wari umuriganya, wari umujura, wari watonganaga, uwimanaga, uwo nguwo icyo ivugurura rigambiriye ni ukugira ngo ryongere rigere muri we agire imibereho mishya y'iby'umwuka. Ubwo icyo ni icya mbere, ni ikanguka ry'imbaraga z'intekerezo n'iz'umutima. Ni izuka ribatura umuntu akava mu rupfu rw'iby'umwuka. Ubwo abantu benshi mu by'ukuri mubiho tugaragara ko turi bazima, ariko twarapfuye mu by'umwuka, kubera ko ijambo ry'Imana mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya gatatu mu byabwiwe itorero rya Sarudi, niko babwiye ngo ufite izina ry'ukuriho ariko nyamara ukaba uri intumbi. Ushobora kuba uri umukirisito ariko utagaragaza iby'ubukirisito, ushobora kuba usenga ariko utarahindutse, ubwo uriho ariko ukaba Imana iri kukubara nk'intumbi. Icyo ni ikivugurura risobanuye, ni ukugira ngo ribature abantu bave mu rupfu rw'iby'umwuka, kandi akaba ari ndetse n'ikanguka cyangwa se ari ikanguka ry'imbaraga z'intekerezo n'iz'umutima. Iryo ni ryo rivugurura. Noneho reka dusome ivugurura mu gitabo cy'ibihamya umuzingo wacyo wa 9 mu Cyongereza, umuzingo wa 3 mu Gifaransa, niho banditse amagambo. Ubwo ni page ya 23 mu Cyongereza. Ndihutira kuyasoma mu make yashoboka. Banditse n'aya magambo akurikira. Noneho tunihutira kugera aho dusoreza, kugira ngo abantu babisobanukirwe kandi babyumve. Baranditse ngo ivugurura, regeneration is the only path by which we can enter the city of God. Ivugurura niko kayira konyine dushobora kugera kunyuramo ngo tuzagere mu murwa w'Imana. It is narrow, ni inzira ifunganye, and the gate by which we enter in straight, kandi nirembo nirembo tugomba kwinjiriramo, but long it we are to lead men and women and the children, teach them that in order to be saved they must have a new heart, a new spirit. Noneho baravuze ngo uko bizarushaho kugenda ni uko abagabo n'abagore n'abana bagomba kwigishwa yuko kugira ngo bazakizwe bagomba kugira imitima mishya ndetse n'intekerezo nshyashya.
maze ibya kera bigahinduka ndetse kamere ya kera ikongera igahinduka, imico mibi nayo ikongera igatsindwa, maze ibyifuzo bya kera bigahinduka, umuntu agatangira bigahinduka, ibyo umuntu yakundaga bipfuye bigatsindwa, amagambo mabi yose akarekwa agashyirwa ku ruhande, maze umuntu akagira imibereho mishya, akagira ari byo bituma umugabo n'abagore babe abakirisito beza kandi bazima. Ibyo ni byo bikenewe mu ivugurura. Noneho akaga kuba utarakiye ivugurura ni ibintu 9 biranga ko umuntu atigeze yakira ivugurura cyangwa uryirengagije utarakiye ivugurura. Ibihamya umuzingo wa 5 page 221 handitsemo aya magambo ari kuvuga ngo inararibonye n'ubumenyi bushyizwe mu bikorwa, iyobokamana rishyizwe mu bikorwa niryo rikenewe. None ni ukuri ko umubare munini w'abayoboke bazi iby'iyobokamana ry'ukuri mu magambo gusa, nyamara ntibigeze bakira imbaraga ivugurura y'ubuntu bw'Imana mu mitima yabo. Abantu batigeze bakira imbaraga y'ivugurura mu mitima yabo barangwa n'ibi bintu bikurikira. Abantu ni abantu bose ntabwo bajya bakira ibihamya by'imiburo byo kubacyaha ibyo guhugura biturutse ku mwuka wera. Icyo ni icya mbere. Ni abantu bizera ko uburakari bw'Imana buzaza ariko ntibagire umwete wo kubuhunga. Icya gatatu, ni abantu bizera ko ijuru ririho ariko ntibagire umwete wo kurironga. Ibyo ni ibintu bitatu. Icya kane, ni abantu bizera ko ubugingo bw'umuntu ari ubw'agaciro kandi bakemera ko vuba bidatinze imbabazi zigiye kurangira. Ni abantu bizera yuko ubugingo bw'umuntu ari ubw'agaciro kandi vuba imbabazi zikaba zigiye kurangira, nyamara bakanga kwiyuzuza n'Imana. Icya kane. Icya gatanu, bashobora gusoma Bibiliya ariko ibiteye ubwoba biyirimo ntibibahahamure, ndetse n'amasezerano ayirimo ntabwo abareshya. Gatandatu, bashimagiza ibyiza nyamara bagakomeza kugendera mu nzira Imana yabuzanije. Karindwi, bamenya aho ubuhungiro buri ariko ntibemere kubujyamo. Umunane, bamenya umuti w'icyaha ariko ntibemera kuwunywa. Icya cyenda, bamenya igikwiriye ariko ntibakigirire inyota. Ibi ni ibiranga yuko umuntu atigeze yakira ivugurura nubwo yaba ryemera ariko ritarageze mu mutima we. Ababayeho ari umuntu n'ubundi uzi ibyiza ariko utemera kubikora, uzi icyamukiza ariko ntagire inyota yo kugira ngo akigereho, uzi aho yahungira ariko ntiyemere ubuhungiro. Rero mu gitabo cy'ibihamya ho baranditse ngo kuba umukirisito w'igice, ibihamya umuzingo wa 2:275, kuba umukirisito by'igice ukaba n'umupagani by'igice bisiga biguhinduye umupagani 99%, ugasigara uri umwe uri umupagani gusa. Rero reka ijambo ry'Imana natwe ubwo tuzakomeza kubisubiramo, ariko mu by'ukuri abantu basobanukirwe yuko ivugurura ni uko rigambiriye kugira ngo ryongere ritunganye imibereho yacu, ryongere rikosore imico yacu, ryongere ritubature tuve mu rupfu rw'iby'umwuka, ahubwo tube abantu bakwemerwa n'Imana kandi bazima. Nanone ivugurura nk'uko tubisaba mu gitangiriro cy'inyandiko z'ibanze baranditse ngo ntabwo ari icyoroshye kwemerwa n'Imana, si icyoroshye no kuba umukirisito, kandi si n'icyoroshye no kuba umuntu w'Imana. Ntabwo ari icyoroshye kuba umukirisito, ntabwo ari icyoroshye kuba umuntu w'Imana, si n'icyoroshye kwemerwa n'Imana. Ubwo
bitewe nuko abantu batakiriye ivugurura bijya bituma bigorana ko Imana yabemera kuko Imana ireba mu mutima maze bigatuma abantu babaho ariko ari intumi mu by'umwuka. Ubugorozi bwo bwambiriye kongera kudusubiza ku mahame kugira ngo tuyagenderemo ariko nabwo ntibwakwera imbuto butari kumwe n'ivugurura. Mureke byose tubigendereho, twemere ivugurura, twemere n'ubugorozi maze tuzashe kubaho Imana yaduteguriye. Reka tubisabirane kandi Imana ibiduhera ubuntu twese hamwe mu izina rya Yesu. Amen. Mwese abagize amahirwe yo gukurikirana ibyigisho byacu, tubifurije imigisha iva ku Mana kugira ngo ikomeze ibane namwe. Turabasaba gukanda ahanditse subscribe mu ibara ritukura kugira ngo ibyigisho byacu bizahite bibagezwaho. Nanone tukaba tubasaba kubisangiza abandi, ndetse mukaba mushobora kutugezaho igitekerezo, ikibazo, inyunganizi kuri nimero mubona muri ekra cyangwa muri screen zanyu, cyangwa se mutwandikira ahanditse comment aha hasi. Imana ikomeze ibane namwe, kandi imigisha y'Imana ndetse n'umwuka wera w'Imana akomeze yiganze mu mitima yanyu.